Polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe kurwanya inkongi no gutabara abari mu kaga kuwa gatandatu yatabaye umugore uhetse umwana waguye mu cyobo gifite metero 16 z'ubujya kuzimu. Yezwa ikaze wowe ukomeje gukurikira Ivugangingo TV n'Ivugangingo Radio byose bikorera kuri y3@ivugangingo.com. Nkwibutse ko ngendi Isaac Shimwe, ushobora gukora subscribe akakanye kuri channel yacu ya YouTube. Mu karere ka Rwamagana polisi yatabaye umugore waguye mu cyobo cya metero 18 ahetse umwana. Iyi ni inkuru dukesha Igihe. Uwaje neza Josiane w'imyaka 26 y'amavuko n'umwana we niyo nkuru Omar w'amezi 10 batuye mu murenge wa Muyumbu akagari ka Nyarukomo mu mudugudu wa Gatuza nibo batabawe nyuma yo kugwa mu cyobo aho barimo bakwahira ubwatsi bw'amatungo. CIP Amdun Twizeyimana, umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba, yavuze ko uyu mugore yaguye mu cyobo cyacukuwe n'abaturanyi ubwo bakoraga ibikorwa by'ubwubatsi. Yagize ati abaturanyi ba waje neza ubwo bari mu bikorwa by'ubwubatsi bacukuye icyobo kirekire gifite metero 16 bagombaga kuzagira ubwiherero mu gihe uyu mugore yahiraga ubwatsi bw'amatungo yaje kugwa muri iki cyobo kuko kitagaragaraga cyarengewe n'ibyatsi. CIP Twizeyimana yavuze ko ababa bakimara kugwa muri iki cyobo abaturage bihutiye kubimenyesha polisi, maze abapolisi bakora mu ishami rishinzwe kurwanya inkongi no gutabara bakihutira kuhagera bagatabara ubuzima bw'uyu mubyeyi ndetse n'umwana yari ahetse. Kuri ubu ubuzima bw'aba bombi bumeze neza aho bari kwitabwaho n'abaganga mu kigo nderabuzima cya Muyumbu. CIP Twizeyimana yibukije abaturage ko mu gihe bashoje ibikorwa by'ubwubatsi bakwiye kwihutira gusiba ibyobo n'ibinogo bacukuye cyangwa aho biri hagashyirwa ibimenyetso biharanga kugira ngo hakumirwe ibikorwa bihungabanya umutekano birimo impanuka zishobora gutwara ubuzima bw'abantu. Yasoje ashimira abaturage ku makuru batanze polisi ikabasha gutabara ubuzima bwa uwaje neza ndetse n'umwana we. Yabasabye gukomeza gufatanya n'inzego z'umutekano mu gukumira ibyaha bitandukanye binyuze mu gutanga amakuru ku gihe. Iyi ni Ivugangingo TV, ngendi Isaac Shimwe. Kora subscribe, like na share.